Yes, can. Uyu mukobwa numu champion du monde. Uyu guyu. Cyane numu star cyane. Ati rero no buryo champion du monde agiye kugitwa wanga. Cyane numu nyamisiri. Algeria na Misiri. Algeria na na Misiri. Egypte na Rwanda yuri. Aha. Ariko kenshi burya barabo ntago baba ari ku rwego rutana cyane. Mhm. Nuko Egypte isa nawe iri imbere ariko Algeria nk'ubu urabizi ko ejo aribo baba bana batsinze muri ibyo bita Kata. Mhm. Bara batsinze Algeria, Egypte, Tunisia n'abantu ba bahangana nabo cyane none bibaka nabatsinze ariko bibagake bibagake cyane ubundi Misiri niyo baye Misiri bayogoye cyane berenga barimo baramubwira ati courage abafananga courage courage kabisa afanambwa ati be wishyiramo kabaraga wabonye cyangwa ubona Yani uro mawashi? Uro mawashi. Ida nono ni mawashi. Mawashi gini. Mawashi gini. Yeah. Okay. Kamuru nawe mawarareba wakobwa ni danga rwose. Bireba rwose bireba. Rekanje yaratu rwose. Nakaze cyane none umunyamisiri uko nta mugenzi wawe amashyi umukino uza kuba hariya bombi noneho batatse ariko bose bageramo bivuga ngo buri muntu abonye inota ya Algeria abonye inota we kugeza harabona amasekonda 42 abiri kuri Draou wo muri Algeri yo grafiki na kane inotative inotaria ya Algeri ubundi kireke batatanze ari kumwe bya rutyo tereya fanana ati twe turagufana twe turi tayari yo ni agajeje atatu inotata tukugeza ubu aha bamo ubwenge cyane kuko nabakigaragara bose babahanga cyane akarujerini kabayiri bira muri aya masegonda ntibigukanje ashobora no kumukubita manda 6 byabyoroshye cyane ariko cyane bitewe n'uburyo naho yakubise no wahubwo na determination kudacika intege yabonye kireka niba muhana wenda urabona ko abati barimo baramubwira uburyo agomba kugitwaramo ariko uburyo amukwishe ugeze ishora kuba amuvushije amaraso si byaba nugura nawe donc yajyaga hanyuma icyo gihe bayi barabate kuko wari gimukinye ashobora kuba yava bashobora kumpana kubera ko ubundi kosa rishobora gutangwa gutyo ushobora kunkomeretsa tujuru je ukomeretse bakampana kubera iki wala urye yamukwishye amunyamisiri rwose urumva urankomerekeje ariko nubwo ari gyukomeretse ni jewe bahani kubera iki ni nge wijyanye byo mubyo nakita iki ni je wakuguyemo ni je waje nabi we watatse ariko jewe nza nabi none wakaba ni gihe unkomereka we unkomerekeje bakagwana kubera ko wabikoze urabona no baramwana ariko mu byukuri mu bigaragara ya mwatatu yari ujya muri direction vanga bahanye mu Algeria oya Egypte okay ya tugeze mu bita tosh bara ku cyangwa ya na second chimwe wibuce kwa buri munota amarushi na tarimo atuje garatsis jawa amarota atatu asikira ma second atatu Nga jara ni rwose. Ah.
Second, utsinze umunyalgeria akaba ari champion du monde oya ahubwa atsinze champion du monde atsinze champion du monde urumva rero utsinzwe ni champion du monde bigaragara ko umukobwa yaje ari aggressive ariko akina nabonye yaba ya aggressive cyane kandi akajya na timing duranga uyu nawe agenda Jesus, Chani.